Nago Filipita yakagombye kuba we na timu y'abantu bakoranye na Irene babura kuza gushyingura umubyeyi wa Irene. Ibyo byose rero biravugwa yuko ari umwe mu byatumye uwitwa Filipita na uwitwa Filipita ndetse na timu yose ya The Choice itari igeze igaragara mu ishyingurwa. Urakoze. YouTube yandese. Cha yari ya Filipita pe. Ira yitse biri we andirimbo bakoze ejo bundi na Kevin Kade. Oya, ira sekari ya Chris Izi. Yes, of course, come to Pepino Vekefek, of course, King of Western Ambassador of African Gratis to Tabutamanjan, a talkative to Travoka, but in Nugget, the Finishing Kuru Magic, and of Usgum of Jaishue. This is the fry, Ningungang with the fry, Oshurago frying, and our Han Hosuri, Wabri Gotamasimbi, Wabri Mura, America, Wabri Ibura, Yari Azazia, Hano Suabu Shurago frying, a hanging at the fry, let's say. Namakuru y'ibyamamare tuba tugezweho n'abanyamakuru bacu b'intore cyangwa se abanyamakuru babanje kuyatoza batwite indangamirwa indangamirwa niko batwite indangamirwa kare z'abagore indangamirwa ni z'abagore zikuri igisazi turi intore z'indangamirwa zo mu karere ka Nyarugenge none se nari nzi kubwira indangamirwa nyine ari abagore baba bagomba kubarangamira abantu nyine none se ngahibaze sha ako shacya ko zimageragire ni ubundi uyu ngu yigeza akora urugerero ari ukora ugeze ukora itorero je mfite na certificate yarwo None se ibwo ni butazi nende wayiguhaye Nese mu ruga nese mu rugerero twe twiga umuco Hoya ariko bari intore z'indangamirwa ara hari intore z'yose cyagaciro abantu baba bamwisibo nyine zigeze zitandukanye Twe rero turi intore z'indangamirwa zo mu karere ka Nyarugenge Twamaze no kwihesha agaciro deja twebwe twamaze no kugoyinga vayiro ku rwego rwacu twebwe batwitwa Kwebwe tuba mwisibo yitwa ngo twihesheje agaciro mwihesheje agaciro twarakiyesheje sibo yacu bayita twihesheje agaciro Niyo mpamvu se mwaje mwambaye black and white urakoze cyane wamfura cyangwa mufana ape cyahonyumvira uzicakoze amana ari se myenda no gufana bihuriye agaciro kawe ngenda nkabona ako benone karame yakoze mu buzima umva ntukansindishe ntanyweye ibyo amatwi yanye tigeze yumva mugiye kuyumva agiye kubyumva ibyo abantu batigeze bumva ibyo abantu batigeze babona mu mwandiko ibyo abantu batekereje abandi nibabiha agaciro aka kanya dufashe umwanya wo kwicara muri fika aha bahita kugisozi bahita muri fika bare twaje tumeze neza muri fika ni wahantu hambere ushobora gusanga inkoko imeze neza yego ni wahantu hari ibyumba bimeze neza ni wahantu hari jardin nziza ushobora kubazana mu muryango wo mukicara mukimatatura mukavuga mukaruhuka rujama phone is shop yatubwiye ngo mugende mubwire abantu bose bakore subscribe kuri the fry tv ubundi baze mbahereze telefone mango nayo mwite mbagura na internet ya mango 4G ibyo amatwi yanyu tigeze yumva dufashe umwanya wo kwicara hano kugira ngo tubarabure wagwane tugiye kubarabura ni nyuma yuko abantu baje bose bakajya ku ma social media agiye atandukanye bibaza ku kibazo cya Filipita na Irene cyamaze gufata indi ntera bibaza abantu basangiye akabise na gahiye ndagira ngo nifashisha nkota y'amatovu yintroducing witwa Filipita ndetse n'uwitwa Irene mu buryo butandukanye guturuka baza muri game kuko nkota y'amatovu arabazi atazajya yinjira mu mwandiko ndajya mwunganira mbere yuko twita kwinjira muri ibyo bintu wamfurawe reka ntangire wamfasha ukanzika uko ni ibintu bimeze rero n'uko ni ibintu bihagaze ikiri kugaragara hano hanze kuri street ndashaka kutangira abantu ubumvisha Filipita ni muntu ki yahereye yazamutse reka mubabwire Filipita ni umuvandimwe wagize uruhare runini cyane muri industry yo mu Rwanda ya music Filipita yabaye umunyamakuru Filipita yabaye umuganga yize banza vuga tu Filipita yize muri kashi urumva yego buganga muri KHI ava muri KHI ariko ubwo yiga muri KHI urumva yari umuntu wo kuri street ushaka ubuzima yiga uburyo yasesera muri entertainment ariko abifashijwemo na ba Risudi ndetse na mama Mike Karangwa uri kubyumva umwana w'umuhungu yarahasorinze ari iga ishuri ryararangiza amaze kurirangiza aho kugira ngo akore ubuganga yikomereza mu gisate cyaki cha entertainment ya already know aho ngaho yahuye na ba Irene barakorana urumva yakoranye na benshi yakwereze muri Sunday night yakoze nk'umu blogger urumva wa street ya brooding ndirimbo z'abahanzi kuri channel ya Rafit ya Philip 250 isanyuye mbere sibyo uri kubyumva
yakoranye na ba Mike, yakoranye na ba Claude Kabengera, yakoranye na ba Arisudi, yakoranye na ba Jarasi baje nyuma, urumva. Yakoranye n'abantu benshi b'abanyamakuru ba legend batandukanye. Nyuma yaho atangira kugenda asobanuka, agenda bamuzima, agenda bumunyamugi, urumva. Ni kwa kuno munyiri umwe agenda ubona ejo yarameze nabo, ukabona ejo ameze neza, ukabona umuntu atangiye gucya, niko twese dutangira, urumva. Umuntu akazarangira ubona umuntu yarageze gute yara shinings. Yego Filipita murabizi hasoziwe n'ukuntu yakoze na Irene, hari agacari kari gatangiye kuboneka, batangiye kubona umufungo. Bisa nkaho ni nawe winjije Irene mu mwandiko neza, akaba ari nawe hano uri buze kuza gukubita nanzura nihuta, kugira ngo abari tuza kuganira wonge nawe Skype. Irene akaza gutumbagira mu buryo bwihuse, nawe ukabona asa nk'umuntu umwigaranzuye muri ibintu byose bibaho kubera competition, urumva Skype. No, Irene, ntekereza ko byabe n'abanyarwanda bavuga ngo abanyarwanda nago bashimishwa n'uko bagenzi babo batera imbere. Nk'uko ejo mundi twahoze twumva ibintu hari kuri street, ndetse turi ni rusororo twumva abantu bari kongorera bavuga bati ibintu ntago bibaho, urumva. Nago Filipita yakagombye kuba we na timu y'abantu bakoranye na Irene babura mu kuza gushyingura umubyeyi wa Emirene, uri kubyumva. Noneho njyewe ntago ngiye nyafata ibintu nkoshyira akadomo, bwa buri muntu wese agira opinion ziwe Sky tu, urumva. Njyewe nakomeje kumva abantu hariya mu ishyingurwa ry'umubyeyi wa Irene twabwira ngo rest in peace anari Imana imwiruko ridashira, abantu bose bavuga bati ibi bintu ntago ari byo. Wagiye ubona n'ama opinion y'abantu ku ma social media no ku ma platform atandukanye, harimo ba eminyawo bagiye babivugaho, harimo n'abandi bagiye babivugaho, n'abandi bagiye babyandika bakavuga se why. Kamaro ntagataho ni nyuma y'uko witwa Filipita, urumva. Ni nyuma yuko uyu Filipita bavuye ku isango uwitwa Irene. Tugarutse mu mwandiko mbere, wibuke ko uyu nguyu witwa Irene muri ndahabi ubwo yari ari kuri Magic FM ari gukora stage, yaje guhabwa karibu n'uwitwa Filipita ubwo Arisudi yari yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yakirwa n'uwitwa Filipita amwakira muri studio za Isango Star, batangira gukorana ikiganiro bita Isango na muzika. Barakorana uwitwa Filipita aza kujya muri Sunday night, televiziyo birajira buminga, uwitwa Filipita abasigiye Irene, abasize Irene mu kiganiro bita Isango na muzika kuri televiziyo, Filipita guma kuri radio, Irene bamuzanira umukobwa witwa Gisele neza. Abo bose ndabibuka. Batangira gukorana bagenda bashumika. Ako yarakoranye n'umugore wa Sekamana wawo ndi bitaga ndera. Yego. Ni Gisele ninde? Banaga ari Gisele. Uwitwa muri ndabirene nyuma yuko combination yiwe na Filipita imaze kugoyinga Fayiro, Irene baza kumufata bamukura mu kiganiro we nande na Gisele neza. Bahita bamuhuza n'uwitwa Filipita batangira gukora ikiganiro bita Sunday Night Show. Ni nyuma yuko bamaze icyo gihe bari gukora, uwitwa Filipita kuri cano yiwe yitwaga Filipita 250, umwe mu bantu batangije cano bwa mbere. Ndabyibuka Filipita 250 nangira kuyibona yakiriye abitwa Kinyatrapu, uri gusangamo uwitwa Bushari na Sroom Drip ndetse n'uwitwa Bitray. Babarizwaga mu itsinda rya Kinyatrapu bakorera muri studio yiwitwa Dr. Nganji. Muri rebo ya Green Ferry. Nyuma yuko bakoze ikiganiro kikagoyinga Fayiro kikarebwa cyane kuri cano ya Filipita 250, ndetse bagakora bakigaragaza ku rwego rwo kuba Isango yarabahaye agaciro bagahabwa amawadi mu kiganiro bita Sunday Night ubwo Isibo yashingwaga. Nibwo baje ubwo tugeze muri rekritoma. Tugeze muri rekritoma. Nibwo baje kurekritwa. Barekrise ari baba barekrita ari babiri. Ni ukuvuga ngo barekrise abanuze ni ukuvuga ngo Filipita nanjye na Irene. Nyuma yuko babonye kombinasiyo yabo ari babiri bari gukora kuri Sunday Night, Isibo yaricaye irababwira ngo mwebwe ko tubakeneye dukunda kombinasiyo yanyu muzaza gute, tuzababona gute. Ni nkwako ni bya bindi nyine. Umukire avuga ati ngiye mfite uburyo ne nzamuzana, kuko Filipita niwe master plan. Babanje kwinjira Filipita mu mwandiko, Irene baza kuza bamushimuta nyuma kubera ko kombinasiyo diwo ya Irene na Peter ni budiwo wabonaga bari mariyaga kabisa, wabonaga ko ari diwo niyo Filipita yicaraga agashyira akaguru ku kanya na Irene yahitaga ashyira ku kanya. Yego urumva bakoraga mariage ifata gutya, urumva nawe agahita ifata gutya, niba mikoro yayimanuye na Irene akayimanura bakoraga ka mariage. Nukuvuga ngo nyuma yuko ibyo byose bibaye umubosi arabatumirira bazana uwitwa Filipita bari wujya mu kizuru. Filipita aravuga ati bosi databuja jado, njyewe mfite content bita the choice,
ariko ndifuza yaramubwiye ngo ngiye mfite channel urumva happy reka nkwinjize mu mwandiko neza yego yaramubwiye ati mfite content bita the choice ariko yo the choice live ndashaka kuzajya nyikorana n'uwitwa Irene umukire abazanye Irene amuzana ariko muri contract byavugaga yuko uwasinye contract ndakuvuga ngo the choice ni ya Philipita the choice ni ya Philipita nyuma yuko azanye Philip azanye muri ndabirene arangije muri contract hari arimo agakoroze kavuga ngo the choice warayisomye se yigo warayisomye yego yego dukomeze hari arimo kuroze ivuga ngo nubwo nje wambinjije muri uyu mwandiko mumenye ko the choice mbazaniye igomba kuzagina cha kuri cano yange aha bahita bayifata barayirinda bahita bafata cano bayita barayinemenga bahita the choice bayita the choice kandi ariko aga Philip 2050 ariko ibyo bintu bikaba byararekaramwe n'uwitwa Irene kuko Irene batimara kumwinjiza mu mwandiko wo kujya gukora mu kiganiro the choice yaravuze ati nta kuntu nge nzajya nkora mu kiganiro bita the choice and then murangize mu njyane kuri channel ya Philip 350 aho ntago mpibuka neza uwo munsi nari nasibye uwo munsi icyo giye bijya guhinduka nige nari nakora mu kiganiro na Irene aha mvuga mu byitwa byawe bagahe Irene ubwiwe yintroducing abantu ndabyibuka ibiganiro akoze muri lockdown abagira ngo ubu tugiye guhindura ya tugiye guhindura icyitwa ga Philip 350 kijye guhinduka the choice bitavuzwe yuko Irene atarakira umukozi wande wa Peter kuko deja Irene n'ukuvuga ngo kuva kera Irene yari umukozi wa yari ngoma mashya Peter yego Irene bitangira korera Peter akora mu kiganiro yarangiza gakora no kuri cano none Philip Peter ikintu cyatumye atajya gushingura mama wa Irene turi kwinjira ndaje mwinjize ntago buri bwire ndi kukwinjiza ndakubita mbangu tugiye kwanari kuvuga se wowe ntago wize ndabizi ngaho dukomeza bakimara kuzamuka bakimara gukora ibyo bintu byose bagenda bazamukana nibwo uwitwa muri ndabire ne yaje kugoyinga viral biza kurangira avuze ati grand frère nta mwana udakura reka nanjye nikorere ibyanjye uwitwa Irene abafashe cyano bita MI Empire arasezera ku isibo anasezera mu kiganiro the choice Irene aragoyinga nyuma yaho ari bwo haje no gutangazwa yuko yakoze rebo yitwa MI Entertainment ibarizwa mu witwa Vestine na Dorcas ndetse na Niyo Boss yego dukomeze nyuma yuko Philipita abonye yuko uwitwa Irene yamaze kugoyinga viral Philipita nawe yasagira oya buretse gatoya buretse gatoya Sky 2 Philipita nje mu buhanzi kubera kabonye MI ibayeho imaze kugoyinga urumva Philipita se bwa ngo nanjye reka ngoyinge muki mu buziki aya yari umu DJ mbere yari umu MC w'umu DJ ariko nago yari umuhanzi iriya filimu nago yari yibu yari uyiwitwa Rambo iriya filimu yari ya Rambo urumva nanjye ntago nakinnye mora barashutse ariko amashusho sinayabonye wasanga nabonye filimu no ku YouTube urakoze YouTube yandese sha yari ya Philipita pe Ira YouTube biri wa ndirimbo ya bakoze ejo bundi na Kevin Kade. Oya, ira se kari ya Chris Izzy. Ira se kari ya Philip Tabarayi. Buretse gatoya. Inde wazibye. Nyuma yuko uwitwa Irene bivugwa yuko Irene nyuma yuko ari kuri MI Empire yaje gusabwa no muyobozi mukuru wa SBO TV bitwa Jadose. Jado. Aza gusaba Irene yuko yagaruka mu kiganiro bita The Choice Live. Kijya kiba ku cyumweru ninjoro ariko no kumubwira akakiza makitarira yego nibyo birashoboka akizamo baramuzana nyuma yuko agiranye ibibazo n'uwitwa Philipita agiranye ikibazo n'uwitwa Philipita bari muri studio Irene ahagarika kutongera kugaragara asezera akazi gucya aravuga ngo nisubiye nigiriyaho twanzike tujya ku rupfu ibyo byose rero biravugwa yuko ari umwe mu byatumye uwitwa Philipita na uwitwa Philipita ndetse na team yose ya The Choice itari igeze igaragara mu ishingo rya Jamba Irene sometimes njya mbona bari gukorana ikiganiro na Irene ahagana he kuri televiziyo hagaragara fiche iriho Irene bambaye n'udukosti na Philipita ariko Irene naheruka gukora okay ubu abantu bakurikirana isibo gukorana na babu turabizi yego ubundi Peter ntacyo nagaragara baramwirukanye Muyanga akorana akora mu kiganiro bita takeover na buryohe. Wana buryohe. Muri takeover. Ikiganiro bita The Choice gitangira kuva kuwa mbere kugeza ku wa gatanu. Gikorwa n'uwitwa Babu ndetse na Brenda. Na Brenda. Ariko icyo ku cyumweru gisigaye gikorwa na Babu na Philipita.
bigaruko yuko impamvu yagaragaye ari by'abantu bavuga ari amakuru nikura ku muhanda biravuga yuko Filipita kuba ataragaragaye mu kiga ataragaragaye mu ishyingurwa rya mama Irene ari utuntu tw'utubifu turango turi hagati biravuga ko ari ishari utuntu dushari turima amakuru cyane gose WhatsApp nono mubaze muri ngala bafamiye ba maleo bakanise bo twange wayo bazabye ba nani ba kitoko makasi bazabye longo la tena mbongo ayo umusaza atangiye kumvesha cyane uzuri ugaho nyumvira mbongo la tena mbongo satango bazakongo Asaza mumeze mutese Iwanesa papa Wallahi naimba kumbwe sana Eh kunyuma unawe ngo yaje mu gushingwa ngo Ako uwa vicango umuntu yapfuye bose ba ukava ngo zashingurejo ukavicango ukazavuga ngo umva nge nari rusiza ahubwo aya makuru nyamenye nona no kuri pe Modoka yagenda amasanga na masaha 8 arindwi Yesha niyo mambo Iyo yihuse nge masaha 6 ndasanzwe Iyo mpamvu naje Murugi wawe nsanguri kuryo ubugari ndagushikiraho kugira ngo baze amakuru bya Filipita ndamuzi. Uritwa Irene uramuzi? Ndamuzi cyane. Urabitswa bari shuti banakorana. Cyane. Yego. Wewe urubyumva ute kuba Filipita taragaragaye mu gufata mu mugongo Irene nk'umuntu wapfushije umubyeyi we w'umumama urumva ejo bundi. Ah kuri njyewe ukuntu mbibona ashobora kuba afite amakosa pe. Ariko buretse kuba atari n'amakosa n'ibute timu y'abantu batatu bakoranaga uwitwa Babu na Filipita na Irene bakoranaga mu kiganiro ukifata ukambwira ngo na Oridado wabakameraga ukambwira ngo ni gute kurishyingurwa rya mama Irene irusororo nibahagaragaye buretse yenda no kuba batarahagaragaye ese nimba Peter atarahari Babu nago yari kuboneka ese Oridado nawe nago yari kuboneka ese ko kuba ari abantu ziki yuko bitabonetse bivugwa yuko nyuma yo kuva gushyingura mama Irene Filipita yibere green runje ari kunywa Nzoko. Wari aho sinza ariko. Cya. Sketo kubiririyemo. Nakundi no kwihangana. Tuvuge yuko ariko yari kuyaratune. Yari kuyaratune. Tuvuge ko ibyo binatarabiza atabimenye. Okay, reka tuvuge mwiri. Ibyo yarabize. Mbongo na Isa Filipita na ngote. Ba Filipita na zapa. Lakini acha niache. Na mvuga mafuti. Ire na gaza akansakisha nurushinge. Eh? Ubundi byari bikuye ko showbiz. Ugomba kujya no umuntu bifu bikajya no mu buzima busanzwe. Oya. Birakuye se ubundi se ngahibaye. Ntabwo bikwiye ikibazo cyose twagira ntabwo bishatse kuba victime y'umuryango wanjye. Tuzagira ni kibazo nge nawe ariko ntabwo bizaba bikuyeho yuko tutamenyanye cyangwa tutakoranye. Bira bintu bigaragaza ibyo rukabije mane. Ibyo Peter byose yakora byose n'ibyo yasobanura nge nabifata nka mécanisme de défense. Nta kintu yakiregura ku buryo. Niyo waba utwite urumva umuntu mwarakoranye. Kamaro turakorana. Nk'uko Kamaro dukorana yapfusha mama wiwe niyo twaba dufitanye ibibazo. Sinje kumufata mu mugongo ni njewe mu bintu bya mbere numva yuko Filipita mu bantu ba mbere bagombaga gufata mu mugongo Irene ari umwe mu bantu bagombaga kugaragara mu mwandiko bari kumwe nawe ako njye icyo mbasaba akavuga ati muvandimwe yego wenda hari ibitaragaragaye neza kubera ko nazi bana zidakomanya amahembe akavuga ati muvandimwe wapfushije umubyeyi reka nze basi nanagusupportinga nanagaragaza urukundo kubera iyo mpamvu rero Filipita ahubwo njye ndabona reka tumutere umugongo reka tumutere umugongo reka dushime ndashimira Junior Giti yes ndashimira Rocky Kirabiranya yes ndashimira Minyawe yes ndashimira Nita Pendo yes ndashimira Aisha Arine Gahongayire ndashimira Puisa yes ndashimira Arine Gahongayire abatari bose ndashimira Festina na Dorokasi ndashimira buri muntu wese wagize uruhare mu kuza gufata ku mugongo muri ndahabirene ndashimira Kamaro na Sky 2 ndashimira Kamaro na Sky 2 yes naza nyuma yaho ngashimira uwitwa Krisizi yes ndashimira ba Puisa ndashimira buri muntu wese abastari bose baje hariya baza gushyigikira Irene bagaragaje urukundo baje kumufata ndashimira na team The Fly TV yagize uruhare mu gusupportinga muri ndahabirene Ibyo byose nubwo twavuza bo sindi bubure kutagaruka kuwitwa DJ Brian ntabunye rusororo mwese mbataye umugongo nimugende mufata amasomo noneho reka nkubwire ngo aya masomo none tugiye kubahereza nayo kugira gute kugira ngo mwicare mwige Filipita DJ Brian tugize gute
tubateye umugongo.